Mwaramutse neza ni Karibu nanone kuri channel yanjye. Uyu munsi tugiye gufatanyiriza hamwe gutegura amafi nk'uko mubireba. Noneho niturangiza turaza dutegure aya mafi mu ifuru. Ni amafi nyine yumutse birumvikana. Noneho turaza gukenera mutaride, turangiza dukenere magi. Ushobora gukoresha na magi itari iyi ngiyi y'amazi. Niturangiza turaza gukenera tangawizi cyangwa se gingembre, dukenere poivre noir, dukenere tungurusumu, dukenere uyu ni umunyu ariko ntabwo ari ngombwa cyane kubera ko dufite tangawizi kandi tangawizi irimo umunyu. Noneho tugiye kwinjira mu gikorwa kimwe n'amavuta y'ubuto. Noneho nari gufata urunyanya rumwe, mfata igitunguru kimwe. Noneho hano ndaza gukata igice cy'indimu. Ndamutse mfite vinaigre blanc ntabwo nakoresha indimu, nakoresha vinaigre. Ako kuko nta vinaigre mfite ndaza gukoresha indimu. Tugiye kwinjira noneho mu gikorwa cyo gutegura ibintu turi bumarinishe, ibintu turi busige ino fi yacu kugira ngo ize kuba iryoshye. Noneho ngiye gufata ikiyiko kimwe kinini cya mutarde. Noneho ndeka nongere ikindi kiyiko bibiri cya mutarde. Ndangiza gushyiramo mutarde, ndahita nza nshyiramo ikiyiko kimwe ariko kituzuye. Ni nk'akayiko gatoya k'amavuta ya olive kuko ntabwo ari ngombwa gushyiramo amavuta menshi. Aha turangiza tuza dushyiremo akandi kamwe ka magi. Kimwe cya magi niturangiza turaza dushyiremo aka poivre noir gake nako ni nk'akayiko gatoya. Dushyiremo agatangawizi byose ushyiramo bikeye. Niturangiza iyi ni tungurusumu, tugiye gushyiramo tangawizi ubungubu. Ningira hagisha ninoho nindangiza nuko nta paprika mfite. Mfite paprika nayo nari kuyikoresha. Ubu ndaza mbivange neza. Impamvu nabivangiye muri iki kintu kinini ni kubera ko ari cyo ndi gukoresha, ndi gusigisha, ndi gusiga n'amafi. Noneho ndaza nyasige neza. Noneho ngiye kubanza nyakateho gatoya kugira ngo nze kubasha kwinjizamo nagenda ukataho utuntu ku mafi nyine kugira ngo ibirungo bibashe kugeramo imbere. Nagukata cyane ngo ugeze kure. Nasaho dutatu ku ruhande no ku rundi ndakataho dutatu. Ndaza nkate n'iyi ifi. Uba wayiteguye neza ntabwo ari ugupfa kugira. Mba nabanje kuyitegura nkayikora n'ibyo umuntu nkayoza ndangiza nkabona kuza kuyiteka. Noneho ndaba mu gihe ndi gukora ibi ngibi ndashofa ifuru yanjye ku 180 noneho ku buryo ndi buze gutangira yashyushye. Noneho ngiye kuza mbisigye marine akantu karoso nsigishe ariko ndaza kugira ngo nkoreshe n'intoki. Noneho kino kiyiko ngiye kuba nirambitse ahangaha nsige ndahera mu nda nsiga ikirungo cyanjye neza ndangiza nze nsige n'inyuma. Kora uko ushoboye ugasiga hose. Ndaza mfungure n'aha ngaha nimba nahita mu matwi nsigemo.
ese no kwisiga ukamikinga shaka ko hose hasize none ndaisiga neza kuko utayisize neza waza kuri ukumva nta kintu nta buryo he yabifite ndayisigata none hano nkaza nafungura neza nkinjizamo ibirungo ahandi nakase kugira ngo ize gushya none imbere harimo ikirungo ningi ndaza nyisige neza mbereye n'imbere gufata kandi ukatishe amafi ngiye kuba nyakuye kubera ko rero niba agiye gushyiramo indimu ndaza kuyikandiraho nyuma ubundi mba nayishyize muri biriya nayisize noneho tugiye gufata icyuma dukate igitunguru ndabanza nshyireho papiye do kwisu hanyuma mbone gushyiraho amafi yanjye ndagize ngiye guhita mfata inyanya nikata neza ndazikata forume iy'irondo kugira ngo zibe nibyo nshaka gukora noneho si ngombwa ko ushyiraho izi nyanya ni uko ngenda nshatse ko nyine nza kuzikaranga nyuma nkazikoresha agasosi ndaza gushyiramo na sosi tomate noneho nindagiza nsige inyuma ku ifiri hafi yo gushya kugira ngo ize gushyisa neza noneho ngiye kuza hano inyanya gutya birahagije noneho urabona yuko bimeze neza ngiye gukata n'igitunguru nacyo ngishyireho igitunguru nacyo ndaza gukata londi utudutunguru twanjye nze ngire gutya ntambikeho ngire ngiye kwishyira mu ifuru iminota nka 45 turaza kureba ukuntu ifi yanjye iba imeze turagenda dusuzuma ntabwo ari iminota 45 gusa turagenda tureba ukuntu bimeze noneho dore ngiyi ngiye kwishyira mu ifuru nari nayishofye kuri 200 ariko ngiye kugabanya nshyire 180 noneho nindangiza nshyiremo inkoko yanjye gutya nindangiza mfunge noneho tugiye gutegereza ukuntu byaba byagenze turasubira mu kanya kari buze turi kureba ukuntu nyine ifi imeze urabona ko rero ifi yanjye imaze gushya iraryoshye isa neza za nyanya rero nizo narabye n'igitunguru byo nari nazitekanye ndangije ndabisiga
subiza mu ifuru iminota mikeya. Rero ngiyi muryoherwe cyane, naho utaha muri video y'ubutaha niba utarakora subscribe, please subscribe. Ndabakunda cyane rero, bye.